Haleluya. Ngira indirimbo nyinshi zigeze mu 100, sinarenga. Mu ndirimbo rero zirenga 100 mfite, izo ngiye kubaririmbira muri uyu mugoroba ngo nizo Imana yashimye ko mbaririmbira, harimo ubutumwa bwawe. Amen. Ngira ngo nanjye sinari nzi aho bizaca kugira ngo mbe nahagarara imbere yanyu, byanyuze mu nzira ndende. Ni ubuhamya nabaha namwe mugatangara. Imyaka maze muri iki gihugu ni myinshi, nkuko nababwiye nkijijwe, ariko bamwe muri mwe ntimwari munzi, ndetse ntekereza ko abatanzi ari bo benshi. Ariko kuba Imana yashimye ko nza ngahagarara hano, byari bikwiye kugutera ibyishimo, ariko ukagira n'ubwoba. Amen. Nashimaga Imana, izisigaye rero ni ubutumwa. Iherezo, iherezo, iherezo ya byose riraje. Iherezo ry'abasinzi n'abasambanyi, iherezo ry'abajura n'abanyabyaha bose, ngo biturwe ibihwanye n'ibibi bakoze. Abakiranutsi bo bagiye guhembwa ibikwiranye n'imirimo myiza bakoze. Nabonye ubwenge buruta ubundi, ujya kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ni koko burya abatabizi bicwa no kutabimenya. None se ndababwira iki gihe kigeze? Iyo nitegereje iki gihe turimo, nsanga twegereje iherezo ry'iyi si. Ariko wowe aho gutekereza iyo ugana, urushijeho kubabaza Imana yakurinze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Turakagana amakuba bigose iyi si, intambara, ibyorezo n'ibindi byavuzwe. Ibyo byose urabibona n'amaso yawe, ariko nta n'ubu nturakamenya aho ugeze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Turi Imana yarakurinze ibyago byahise, si uko warutaga benshi bamaze gupfa, ariko kwita ku mbabazi z'Umukiza urushijeho kwirengagiza ibyo yakoze. Turi ibya mbere byarahise, ariko ibindi biraje, kandi bije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze, ibikomeye ko bije uzatakira nde? Turi ibya mbere byarahise, ariko ibindi biraje, kandi bije byo birusha ibya mbere kuba bibi. None se kuhemukira iyo Mana yakurinze, ibikomeye ko bije uzatakira nde? Tabara tutabare Mana y'urukundo, Satani ageze ku buce itorero ryawe. Ubwenge no kwihangana muri iki gihe. Mana, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Iki gihe turimo si icyo gukinisha, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Mana y'impuhwe n'urukundo, tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Pawulo yavuze. Pawulo yavuze.